Haringingo na Taleb uko bahuye. Kazungu hari ibintu avuga, ari kuvuga nkaho hari n'ibyo avuga ari kuvugana akanwa kera. Kazungu ibintu avuze njyewe nsigaye mbyubaha cyane. Kazungu niba bivuze ashobora kuza ari nk'umuhanuzi. Nkurikije uko yahuye na Taleb, uko bakinnye match ikaba draw kubera Cucuri, kandi ingingo uzi gukina imikino yo gukuranwamo, narabivuze, amahirwe menshi ndayamuhaye gutwara igikombe cy'Amahoro. Titaye ku musifuzi waza uwo ari we Ubwo wese. ikizakurikiraho kuva ku Mahoro, uko abareba bazaba bameze nyuma yo kugitwara. Ariko muzirikana ko ngo iyi match ya Kiyovu na Rayon izaba mbere y'igikombe cy'Amahoro, nanone izaba nyuma y'igikombe Izaba cy'Amahoro. nyuma. Aya ni nyuma. Kuvuga ngo izakomera Niwo mukino wa ari nyuma. uko Rayon Yamenye. yatsindiwe kuri finali, nibwo yaba ari umuriro. Nibwo izaba. Ariko Rayon iramutse yatwaye igikombe cy'Amahoro, easy peasy, ntabwo yakwiriwe yajyana mu Mahoro. Ariko rero niba yatsinzwe kuri finali ya Peace Cup, Kiyovu Kiyovu izaba izaba ari finali. yakaniye, bizaba ari umuriro. Ni ukuvuga ngo dushobora kubona derby ebyiri z'umuriro muri Stade Amahoro, kuko Rayon nitsindwa na APR kuri finali y'igikombe cy'Amahoro, Derby izajya mu Mahoro. ni Ikurikizaho- ngombwa nyine Izaba nyirizajya isigaje indi derby nayo yo gushaka derby yindi muri Stade yo Amahoro. gusohoka. Ni Kiyovu cyangwa Rayon ku mwanya wa kabiri. Hari ingingo. Aracyafise plan. Abayovu barashaka hari ingingo. Ariko Basane noneho uzanywa mu mpeshyi. Abayovu bafite inzika. Barashaka kwemeza hari ingingo. Barashaka Baramushaka kumutsinda. cyane. Barashaka kumutsinda bishimye. Nayo ko akanira ko twatoroshera hari ingingo, nayo ko atoroshera hari ingingo. Hari ingingo ari mu bantu bazi gukanira Ntabwo match. azaryama. Mbaya. Ariko Mbaya natwara Bariya abana ba Kiyovu yitoreje azi. Uko yatwaye igikombe i Huye, Ba Uwineza Rene. Ah, ah. Uko yatsinze APR Huye Nabo kuri finali y'igikombe Uyaremye cy'Amahoro, Fidele. Nagitwara ku Mahoro, mu Migina hazaba hameze gute? Yewe. No mu Gisimenti. Uribuka urugendo rwa Huye Kigali? Ibyo bihumbi Ndibutse ubwo ibyo rero- 45,000. Oya, ubwo rero gutwara igikombe cy'Amahoro ku bwa Jean Fidele, Rayon Sport yaragiye igura ibyapa mu mujyi, Kicukiro, Kabeza, Remera, mu mujyi, umuhanda wose ujya i Nyamirambo uvuye mu mujyi urawubona. Barajya bagura ibyapa byamamaza, bamanikaho amafoto baserebura igikombe i Huye byamaze umwaka. Baguze ibyapa umwaka. Si Icyo ni ibya igikombe Gacinya se? cy'Amahoro. Ari igikombe cy'Amahoro. Gacinya niwe wabishyizeho umwaka, umwaka wose. Mu mujyi wa Kigali ubona ko rero yatwaye igikombe cy'Amahoro, icya shampiyona cyaburijwemo kiribagirana. Baragiserebure. Jean Fidele yakoresha umutambagiro ujya stade bukeye bwaho. Cyane. Igikombe. Ku cyakira i Nyamirambo. Umutambagiro, utwana two twambaye jezi. Cyane Rero kabisa. itwaye igikombe cy'Amahoro, mwabona ibintu biri crazy. Ejo se? Jules rero irakina ejo. Ejo irakina Gorilla. Irakina na Gorilla, match ya Shampiyona. shampiyona saa 12 kuri Kigali pe. Kandi Iyo muyimenye. Rayon izava muri locale nyuma yo gukina finali Peace Cup. Reka iragumamo. Champion Yagumyemo. imikino yose isigaye Rayon igomba kuba iri muri Mu locale. minota 10. Prime ya 300 ngo barayabahaye. Mu minota 10 Ni yari ngombwa. isigaye, mukuyeho umwe, asigaye icyenda. Murera si ubwo wasohoka utavuze Murera. Ah, Murera bya bindi bavuga ngo abakinnyi b'abasinzi Izakina ejo. ngo bajya mu bagore. Izakina ejo. Murenzi yabishyizeho akadomo, binjiye locale ejo, bazayivamo imikino yose yarangiye. Karenzi ubaye Kigali Cyane. ya shampiyona n'igikombe cy'Amahoro finale. Ko nta kindi kintu babakorera. Kubona umukinnyi ucaracara wa Rayon we mugaragaza ku ifoto, uvuga ati: "Jyewe mubonye hano." Oherereza Perezida Budara. Bavuga ati: "Eh, yatorotse locale gute?" Noneho Umubonye gusa ahantu atari muri locale, mwoherereze muri iyo nama niyo kabisa, umuntu wayimugiye. Aha barabashoboye. Igeze aho se zikomeye igomba Bya bindi byo kuba. kuvuga ngo barara mu bubari, Basane ni umunani, ntacyo azaba yitwaje. Rekawu nibimunanira ntacyo azaba yitwaje, cyane cyane abo babiri ngo nibo- Locale barimo nta nzoga abo zirimo. ngo nibo kibazo. Bamuga rero kare kazura muri hoteli ntabwo Nta barira. nzoga zirimo kabisa. Ariko nibura niyo Niba yarinywa zingana yaryama. zo babona Nibura biragoye. yaryama. Bazabuza abakozi ba Biragoye. hoteli. Nta kajagari mu mutwe, bose ubwonko bagomba kubushyira kuri match. Ni ukuvuga ngo Rayon Sport igiye Mu gushaka umwanya rero kuri igiye gusa nkaho ari nshya. Mu gushaka tike yo gusohokera igihugu, Ni nayo mpamvu bagomba gutsinda ni nayo Gorilla. mpamvu Murenzi ngo yabikoze muri uru rugamba rwo gushaka umwanya wa kabiri. Bashobora gutekereza Peace Cup final gusa badatekereje kuri izi match, kandi nizo zituma Oya, basohoka. ntibishoboka. Bagomba gutsinda Gorilla ejo mu gushaka umwanya wa kabiri, gutyo buri match bakayitsinda, ku buryo ariya Kiyovu izaba ifite Izazitsinda. Kiyovu izaba ifite nde? Kuko ubu ni ukureba Kiyovu na Rayon, Kiyovu na Rayon. Polisi isa nkaho rwose yikuye muri uru rugamba. Ebe Kiyovu se. Iyi weekend Kiyovu irakina nande? Kiyovu nayo ko ifite match Kiyovu zikomeye. ifite Polisi. Ah, Oya, ah. Muhanga. Ah, Muhanga. Bazayakira kuwa Muhanga gatandatu he? saa 9 kuri Kigali pe. Ariko Gatera ashobora gukora agashya. Ariko se Muhanga ko yatsinze Rayon, ni gute utatsinda Kiyovu? Cyane. Ariko Hari yatsindiye mu- Muhanga Muhanga. iracyafite amahirwe yo kutamanuka. Ari mu rugo Kiyovu irashaka Yatsindiye umwanya. Muhanga se? Kiyovu irashaka umwanya Muhanga wa iraza i kabiri. Kigali. Oh, none Kiyovu ngo barayitegurira cyane no muri iyi minsi. Kiyovu Biraza kuba irashaka- bikomeye cyane. irashaka Hasigaye umwanya match wa eshatu iyi journée. Rayon igiye gukina na Gorilla kuri Kigali Pele, Kiyovu ikine na Muhanga. na AS Muhanga. Ariko na Polisi ntabwo iri kure, Polisi nayo igomba gukina na Al Hilal yo noneho y'abana. Uzi noneho journée yindi Polisi izakurikira? izakina na Al Hilal y'abana. Dore wumva ukuntu imikino ikomeye, umugani wa Rokari. Rayon Sport nyuma ya Gorilla izahita yakira Bugesera. Bugesera niza ikora ku mwanya wa kabiri. Bugesera, Urumva? Bugesera ifitanye ikibazo na Rayon Polisi Sport. ihita yihura na Kiyovu. Polisi ure na Kiyovu. Bihurire. Ihurire Ayo ni amahirwe hagati. ifite rero. Kandi Rayon Sport kuko yatsinda Kiyovu Bugesera. izasoza kuri Rayon match ya Ariko nyuma. Rayon izakina na Bugesera i Kigali. Ko nuba biryoshye, ko nuba biryoshye. Rayon izakina na Bugesera i Kigali. Polisi ifite Kiyovu ikagira ikajyana Rayon. Na Kiyovu nayo ikagira Rayon. Noneho Rayon izasoreza kuri Kiyovu. Yego. Ikaba ari finale. Match zaryoshye. Ibaze rero bahuye hakirimo rimwe. Iyo match mushobora no kubera mu mahoro. Ya nyuma. Ibaze bihuriye habura. Bahangana Sawa twe cyane. gusohoka. Hakirimo différence y'inota rimwe. Uzakira Bazakina ninde? mu mahoro. Uzakira Rayon. Ni Ni Rayon. amahitamo ya Rayon rero, niba Rayon yiyaminiya. Izasoreza ku mafaranga. Rayon igomba kujyana Kiyovu mu mahoro, bakabona n'amafaranga meza. Kuko hari ingingo yakoze ikintu cyiza, yabanje gukuramo abareyo kuvuga ngo Stade Amahoro ngo ntibayishobora. Muzi ko ibyo twabyibagiwe. Ngo barehatse. Ngo barayatsindira, ngo ntihashobora. Ni hanini. Ngo ni hanini, ngo iyo myumvire yabanje ayikuraho, abereka ko Izo bose ko bagiye muri Stade Amahoro hamwe haba abana bane. Ngo bitoreza mu Nzove, ngo kabuga gatoya, ngo none. Ibyo yakoze ari kumwe na Kiyovu, APR ikabatsinda nta nkuru ku munota wa 94, bagasubira mu mahoro ari kumwe na Rayon igomba gutsinda. Rayon Ikibazo si Rayon Stade igomba Amahoro. gusohoka, igomba gutsinda match isigaye. Ni nk'igikombe cya Arsenal. Rwose. Tsinda match isigaye. Ziri on Tsinda. fire. Tsinda Gorilla, Tsinda utsinde Bugesera. Bugesera. Kiyovu ishobora kuzaba yenda yatakajemo nk'inota, muzihurire imeze nka final. Biragoye. Uyitsinde. Kiyovu ishobora kunganya kuri Polisi. Buriya imibare yishwe na Dariko, nako si Dariko, ngo ni ikipe yindi yavuye Sudani. Dariko ararengana. Ikipe nkuru yari yamaze gufata urugendo, yitegura kugenda, bakoresha ivuye Sudani, Kiyovu irayitsinda. Bataruhutse, abana Twari bato. twayobewe ukuntu Kiyovu yatsinze Al Merrikh muri iyi mikino ya nyuma, ariko inota rimwe Kiyovu na Rayon Sport ririmo ni ikibazo gikomeye. Yibura Polisi harimo atatu. 50, 51, inota rimwe différence. Shampiyona uyu mwanya wo gusohoka ugiye na gukomera Polisi cyane. izaba iryoshye. Ibintu bigiye kuba intéressant. Zaba ari umuriro. Izaba iryoshye cyane. Abateguzi bafite akazi gakomeye cyane. Ubu mu biro bya ru telefone ziba zicicikana. Urugamba Uraduha nde? rwimukiye ku mwanya wa kabiri. Rayon Sport irabizi neza ko finale ni finale, watsindwa ugomba gushaka umwanya wa kabiri kugira ngo uzasohoke. Umwanya wa kabiri. Byiza kuba ufite tike ya finale, ariko si garantie 100% ko izatwara igikombe. So, itabonye umwanya wa kabiri byaba bikomeye cyane gusohoka. Cyane. Yeah. Byaba bikomeye gusohoka. Rayon rero nishyira ko itashyize Rayon nizere ko yashyize ibiciro, ariko Uretse ko match y'ejo Rayon ko itari kugaragaza ibiciro uretse kandi ari umupira izakira. Uretse umupira ugira Abonye ibyawo. bashyizeho amasaha gusa. Uretse umupira ugira ibyawo, hari ingingo ndamuha amahirwe cyane yo gutwara igikombe cy'amahoro cya gatatu.